don't care. Nari ngukumbuye. No, shan nziza ntabwo ujya ukumbura wowe. Ko warahindutse. Gute? Mu masho ubaye keza kosima. Biswaje ngo ntabwo duherukana mu cyumweru gishize. Sure. Niko washitana. Gikumbura. Gikumbura. Ndabikora ariko se utamamagaye. Uraguhamagaye. Ikindi gihe duhura nakubwiye. Wese kujuza kundi utangiye. Sure. Kandi wabize nkuvuze Okay, karibu basi. Funguye hano. Namenye gusiga nta kiri gusaza n'abajya. Umva nyine babana bose mu bana barimo Kubera? Just kumenya tu Chakuga ko ntari butahe mu Kuki tari butahe? Kinari butahe Ntabwo ndi butahe Nshaka kugumana nawe Kubera iki nyine? Kubera iki? Ko ngushaka Umunsi yo wanshakaga wazaga ahangaha? Ntabwo najyaga amazi ariko kuri inshuro bibaye ngombwa ku mazi kandi ndumva nta n'ikibazo kibirimo Nyine ni ukubera iki bibaye ngombwa ko waza? Nyine sobanura imbwira impamvu ituma uvuga ngo uraza ahangaha ntutahe. Se bite ko wahindutse? Nahindutse ahubwo wowe urimo urantunga. Mfite ikibazo gituma nari butahe. Ni ikihe kibazo nyine nicyo nshaka kumva mbwira? Ndumva ngushaka cyane. Nyine ni iyihe mpamvu iri gutuma unshaka? Nyine impamvu nuko ndagushaka nta yindi. None se kunshaka bihuriye he no guterura igikapu cy'imyenda ukazana? Okay. Nshaka kumenya impamvu. I'm pregnant. Iki? Ndatwite. None nyine ndaje ngo mbane n'umugabo wanjye. Nese abantu bose batwite bazana? Mva wimbaza ibibazo byinshi. Nakubwiye ndatwite, sibyo? Niba ntwite rero, umwana akaba ari kunyishyuza papa wiwe, ngomba kuzana abana nawe. Kuvuga kanga dufasha abagore batwite. Se niwe uri kuvuga gutyo? Vugisha ukuri uvuga ati ni njyewe nziza ndi kuvuga gutya cyangwa n'umudayimoni ukurimo. Hano ntago dufasha abantu batwite. Oh my gosh. Nuko wambwira? Nuko wambwira? Okay. Ntabwo mufasha abantu ngo batwite bageze bate ariko nakubwiye ndatwite, sibyo? Niba ntwite rero, umwana akaba ari kunyishyuza papa wiwe, ngomba kuzana abana nawe. By the way, ntabwo ari ngombwa kugusaba uruhushya. Oya. Ngomba kuguma ahangaha nkagumana n'umugabo wanjye. Asimishuri muzima cyane. Nuko ndabujyo. Ndi muzima no se nasaze. Nese ibyo bihuriye he no kuza ugaterura ibikapu ngo uje ahangaha ngo baguteye inda ngo sinzi ngo ugiye kurara ahangaha ngo ugiye kuba? Bigahurira he? Bigahurira mu nda. Cyo wakoze ntabwo ukize mu nda. Ko ngo bimitse mwahunite. Wane yinda hanyuma rero nje kubana n'umugabo wane yinda. Hari ikibazo? Nyine nyumvishiriza gereranyiriza ku gutera inda nuko kuza kubanga. Okay. Icyo tumva ni iki? None se iyo umugabo ateye inda umugore bigenda bite? Aramujugunya cyangwa barabana?
bakarera umwana bagiye kubyara. Uze cyemeza ko ufite. Kibinyemeza ni imyenda nzanyangara. Ntabwo nkubeshya nziza serious ntabwo kandi umbabarire ntuneshe umutwe ntabwo nagira stress zama muri hariya umbwiye ngo arankize papa nyice nawe mbabarira please mbabarira kwinginze nayizanye rwose umva mubwire nziza rwose ntuneshe umutwe ahubwo se nandwagira imwe Bite? Nzi bite? Umeze bite se? Korodi? Karame. Wangaye ku mazi yo kunywa? Ndabona twagize umushyitsi harya yitwa nde njya mubona ariko ntabwo njya nibuka izina rye. Kuri inshuro ntabwo ndi umushyitsi. Kunzanira amazi muri plastique nta kirahure tugira. Mbabarire mpamvu. Ngo kuri inshuro ntabwo uri umushyitsi. Ntabwo ndi umushyitsi. Narasa niba mwese umushyitsi utari we n'ubundi bajya bavuga ngo nta mukobwa w'umushyitsi. Ese nziza ntabwo uri kuvuge ntabwo uri mubwire. Ubwire iki? Korodi watetse se? Natetse barambwira ngo birabishye ndabyirira. Ngaho. Ngaho igendere nta kibazo. Banza abakozi bose ari bamwe pe. Bakomeza guceceka kugeza rya nziza. Uzashaka musobanurire. Ese we ntabwo utwiba. Ese ni ibiki bijya mbere hano ko numva nabyoroshyaga wagira ngo birakomeye. Habaye iki mwatonganye cyangwa mwarwanye? Nzi Kare ngo yapakiye ngaje kubanga. aje kuba hano. Singo. Gute se mu wowe buryo niyo mpamvu nsanze ari kuzinga imyenda? Nubwo karabaye n'amaperike se. None se byagenze gute? Nese kuvuza inkuru bicishiri. Wavuze se ukayirangiza. Bizi bice. Uvuze ko nje kuba ariko ntabwo uvuze igitumye nza kuba. Wakivuze se? Sigitumuje kuba. Ese ndabona why you upload the stuff zawe? Bizi. None se kunumva mwitana ba mwana ko numva musigana kumbwira wagira ngo muri gukina comedy ubundi mufite ikihe kibazo mu bantu tubana hagiye ubwo ndumva hiyongereye mu ndi mu buhe buryo muri make nta kintu uri buvuge Mubwira iki? ngo dore ngo yazinze ngo aje kubaha azanywe n'iki nyine niki gitumye aza kubanga ntabwo ufite kubivuga Yako none se nijye ukizi igitumye uza kubanga cyane nawe ukizi. Nubwo utari buha. icare numva ndumva ntazi ibyo muri ngo nubwo ntari Utari buha. Shanziza babara nakubwiye ngo mbabarire ntingere stress habaye iki ko numva mwitana ba mwana mwasobanuriye habaye iki okay nziza yanenda none nyine byabaye ngombwa ko ubana n'umugabo wanenda none si umuntu agutenda bisobanura kuza kwigaba mu rugo rwe cyangwa mu rugo rw'abantu ngo bagutenda kugutenda bisobanura kuza kubana n'uwayiguteye kugutera inda ni ukugushaka ikindi nubwo yaba yaragushatse ndumva atakuzana aha ngaha ibyo ni ibyanyu hakabaye hari urundi rugo rushya mufite harimo rutari urunguru gukunenda ntabwo bisobanuye kubana wapi of course bisobanuye kubana bwo cyane wala sweetheart ubwo turagira urugo rushya nyine ntubyumva se urasohoka tugende tujye gushaka urugo rwacu
niba nyine bagenzi bawe batakwemerera kubana n'umugore wawe wait kugutera inda bisobanura kuba mwabana ubundi se n'iki mutari kumvikana gukunda inda ntabwo bisobanuye kubana wapi of course bisobanuye kubana bwo cyane ikindi ngo ntabwo ngo yakabaye ngo nzana ahangaha ngo yagenda bite subiriramo mfite stress ntabwo ndi ku murongo neza mbwira nakubwiye ngo abaye yaraguteye inda niba bisobanura kugutera inda bisobanura kuba mwabana ntabwo ari ahangaha wakabaye ubwo mwaba mufite urugo rwanyu bushyashya gukunda inda bisobanuye kuba twabana bisobanuye kuba twabana cyane rwose ari nayo mpamvu nicaye ahangaha sibyo Mumva mfite stress none nitutaguhicumbi biragenda bite hano urabona turi urugo rurera abana se ndamucumbi biragenda bite umugabo wanjye arasoma ese njye urangita umugabo wawe ngiye twarasezeranye oh my gosh okay papa w'umwana wanjye ubwo arareba Umwana wawe hantu ari ajya gucumbikishiriza umwana we umwana wari hari umwana uri hano ahantu uza kandi noneho ubona nta mudi ihari n'iki cyabaye nzi bimeze gute si iyo ubonye abantu bacecetse uhita wimajina ko mood barimo atari nziza cyangwa ibyo barimo bitagenda neza nina bimeze gute nesa wasohoka hanze tukavugana gatoya ngaho hanze mbese ariko ko tugende da gusa uraseka iki ubona n'ibintu uri gukora ahangaha ndani ko bicitse ko kuchiteka bakutinga minga unyisimbwa oya mwisipusi urumva nta kintu bakora teka wigira inzanga iyo hagize ikibazo kiba wigira inzanga wowe umfite ko umuntu yaguhendahenda teka wigira injiji gezaho se gezaho reka nze nkubere imbwa noneho bikurenga ibintu bitumye nzora hanze abandi badakwiriye kumva ni adakwiye kumva se urabona atarimo umushyitsi none se ni byiza kugira ngo buri muntu wese noneho mumwereke ko noneho musigaye munsuzugura ese tugusuzuguye gute hakwiye hakabona ubundi wo mu rugo bigize bati ubu kuba nkubwira ngo sohoka hanze tuvugane ubwo si ukubaha ngaho mbwira nta kibazo ndakumva rwose ubwo rero twatewe wabibonye nyine kubera natwe niko byaje ntatewe n'imitima mibare nawe urimo nawe watewe rwose nemereye neza ntabwo ni ibintu nawe niriwe meze neza nivire ku kazi ndananiwe ibyo nakirijwe nyine ni ibyo ngusohoreye dore uriya mukobwa ngo nziza yamuteye inda yaje kuba hano mbikeka ngaho inkuru ngo none se nkurire nziza ese kuse kubwo n'iki gisekeje aho inzu kuyabona ntabwo byoroshye hagiyeho
none se ukaba wumva ari uri guseka iki n'iki gisekeje aho ngaho ngiye mba mbuze icyo ndenzaho ugaseka neza mbigenze gute umwana uramurera se inde umurera ndi nyina ndi se nafashije se kuyitera nafashije nyina kuyitwara umva rero umubwire dore mvuye ku kazi ni ibyo ngibyo nyine nibyo binyikiriye aha nanshinga aho ngo ngewe naje kubana n'umugabo wanjye ngo ndumva mushaka numvaga ndi bugusubiza iki hano mu nzu ariko se ko nawe mugira ubwenge buke umuntu abinjirana bateye gutya akabemeza ko inda ari y'umuntu gute apimishije amadiyene mwagize gute ku buryo ushobora gusanga umuntu yicaye kuriya mukanamureka akabavugiramo nk'uko uri kubimbwira ariko se ubwo nziza we ni ikigoryi ko namusanze aha ngaha ubwo urumva byaba byapfuye kwizana ubwo ziko ari we yimuteye ese gute mureka nyine akinjira mu nzu bakicara ubwo ziko ari we yimuteye ko niba bararyamanye yaba ari we cyangwa atari we ngo uzabimenya uwo mwana avutse ariko se mu gihe ataravuka umuntu arifata akipemeta kuza mu rugo rw'abandi inda niyangiye umugabo wanjye ibiki n'ibiki ubwo nyine nawe arabizi nawe bararyamanye yarayimuteye ahubwo mbere y'uko umwana avuka uwo nguwo uvuga ngo araza kuba hano ubwo nyine ubwo sinzi uko turi bumugenze nyine kuko nabonye nawe atoroshye se ko mwaje hano mukahaba byagenze atari wowe gitera se ese nateye iki ntacyo wateye gakunzi mana ashobora byose mwana gusa none se uhabaye iki habaye iki ndabivuze ese urabivuze Ndabivuze. ugize neza reka rero dukemura ikibazo ikihe iki ngiki ubona Unaniwe gukemura gute none se ntitubana aha ngaha twese niba tubana se none se ubu ngubu Wari bivuze waba- ngo ngeze mu mazi abira muhise mumpahana nk'ubu ufite amafaranga n'iki kuri konti akwemera gutera inda ariko se ubu Fred amafaranga ari ubwo ariyo atera inda ese sindi normal sindi Hegara navuga none ukaba uvuga ngo dukemure ikihe kibazo ntabwo ari ikibazo ntacyo agenderera umwana wawe ubane n'umugore wawe ako se mbane n'umugore wanjye twasezeranye rega nawe ibintu utangiye kuvuga ako uzi ko nta n'ubwenge ugira nitwe twazanye uriya mukobwa hano erega wabonye nyine yacecetse uri aho ngaho none uraza ukanadusanga no hanze nta n'isoni urabona ibibazo wateye byoroshye nyine mureke tujye inama turebe ukuntu twakemura iki kibazo nzi mva banza umereze amafaranga y'inzu hano gusa aka kanya isu yambonamo yakuze imana ishobora byose yakuze imana ko gacana ubwato inzu dutuyemo ni y'ababyeyi nawe uri y'ababyeyi ibyo bintu ndikubwira ntabwo uri ako kubyumva se wowe nawe urwana nkaho umwanzuro ufashe n'uwo kurwana nina we iki ni igisubizo se umuntu wakwise nziza none se undi uriya mugore watumwirukane ukomeza hari ikibazo nta kibazo ntacyo bintu fata iya mbere musohore nzi wamvuye imbere mbere ko gaca inkweto genda nizere ko ariko uko mugiye kubyanzura fata iya mbere turungamo wavuye ngaho ukagenda wakigoryo umuntu wakwinze nziza nawe yarinze azame ugahambirwa nina ndabona ubwiza ukuri none man ziragufasha ako se wajya umbabarira Fred haguruka kwanza nese gutera inda n'amafaranga utangiye kubihuriza he wowe uriya n'umwana wawe wabyaye ku buryo ujya gutekereza uzakora amafaranga yo kurera umwana se yo kugira gute ubundi njya gusinya kontra rero buriya yo gufata ino nzu ninjye wabaye ikigoryi pe ihene yanjye nayo ndayigurishije aragize gutya umuntu anyihereye na gutya twaragiye turasangira aranyishimira none se nayo ari kugufasha iki ihene igura angahe ariko nka 40 none se 40 ko bitakwishyura inzu ko hari undi mutungo uzingira ngewe koko so gushakisha twese nitwiga ababyeyi ntibadukuye amaboko ndagarutse tukimuvuga koko mashobora byose ibintu muba mumbwira mutama amafaranga yanjye n'ibiki nta nubwo usuhuza abantu nirirwa se manywa bishatse ko nirirwa
ndabasuza mwashatse ko mbaho ubu mwambwiza ukuri ko ababyeyi banyu hari ukwezi na kumwe gushira batabohereje amafaranga y'inzu. Tuvugana ibiki mundimo amezi angahe? Ariko natwe turabizirikana. Murabizirikana ubu murambwira ngo hari umunsi n'uwo ababyeyi banyu batabohereza amafaranga y'inzu nayo kunywera inzoga ngibyo bitabi ngibyo by'abakobwa n'ibiki. Nangahe se uko ni? Nta nubwo mukimenya kuyabara, nta nubwo mukimenya kubara amezi mu mbereye mu nzu. Umva umwana kwa nyina iyi nizo twubatse kugira ngo idutunge natwe mutabasha kunyishyura mumvire mu nzu. Ariko amezi tukurimo ntago ariyo menshi tubayemo ku buryo ariyo tabatari. None hayayo ayandi murimo ubundi kubafasha nabaye umuryango utabara imbabare ubundi kubafasha kugira ngo mumbere mu nzu kuri gute. Iyi nzu nayubatse kugira ngo intunge n'umuryango wanjye, ntabwo nayirereye ababepfo na ruguru muza. Ndahira ko ibibazo bitabaye byinshi. Hanyuma nawe urinde muko Nawe ndi. ntabwo ariwe ndi kubaza mukobwa utuyemo hano wowe. Ntabwo ndamenye niba mba cyangwa ntahawe. Ariko none nabibona. Umva nkubwire wowe kandi wowe ni wowe nahaye inzu yanjye. Umbwira ngo ngiye kubana n'abandi bana ngo baje ngo tujye kwigana reka. Ese waretse akabanza akakubwira ibyo nagiye kukubwira kandi wa mukobwa umushizi w'isoni. Ni inkuru nzamera nkawe. Mutangiye no kunukira mu nzu yanjye. Ariko mwakwitonda tugakemura ikibazo kimwe harimo ibindi bituri. Ariko se n'ibibazo byanjye mukemura ko bidasaba amagambo ntibisaba iki amafaranga nimwumva nongeye no kuvuga nitasohoka nigende. Mama twajyanze se nkakubwira. Wakubona ukuntu witonze wagize gutya ariko mugira ngo ibintu mukora hano ntabwo mbizi. Kwiziri mu gusudirwa n'imigere yanyu ngibyo abakobwa ngibyo b'abahungu ngibyo ibiki wagira ngo habaye mu isoko. Ese izo nyama wahereye uvuga ko inyama zigura 2 tuguhe 2 uragenda turatu. Buriya ejo bundi muhamagara abantu nka 50 muri hano hanze mwazanye ibyokezo reka abakobwa bambaye ubusa abahungu bagira gute byari 2 wenda twari ngo muri kopa. Ubu noneho murenzaho kuba mufite amadeni y'inzu ngajya no kwikopa inyama. Cyakora ababyeyi barabyara koko. Mama reka ndebe muri kino cyumwe amafaranga wenda yashaka kandi ndabizi. Ngo mu giki ntabwo ndi buva hano utamuha amafaranga yanjye. Ile mchanga nishachimba na kama jembe nishalima, msimu mzima mafuno hakuna, mjini kakimbilia kwa kupiga moyo konde, acha niende, wenda mora taniangazia, sinikafika ama kweli nimeamini, mkata pema baba ya pamngojea, nilichokiona tofauti sana na nilichokitegemea, mwenzenu na ganganja maisha kwangu kara, yani kila kukicha fasara taya jana ya kesho, na mwachia maurana na roho inasonona, nikikumbuka wangu mpenzi alinipaga mapenzi, upere nijikune ila kumtunza kawa siwezi, nikafosi tuachane, yote kisa maisha duni, peke yangu nipambane. Nimemisi sana, salamu zimfikie, Mungu nimekukosea nini, mateso hayaishi kwangu, magoti yashachubuka, sichoki kusari, niambie kama sisikiki, nitatia parapanda unisikie. Mateso jamani, mateso yamenichosha mie, mateso leo kukicha tafarani,